Yes, reka nguhe ikaze kandi ngushimira, nkurarikira gukurikirana iyi video kugeza irangiye. Urishima kandi urakuramo amasomo y'ingenzi yaguhindurira ubuzima. Reka dutangire gutya. Nitwa Pirate, Minisitiri wa Magendu, guturuka muri Minisiteri ishinzwe gucugusa inkono no kurengera igifu, Minikwi. Umwana wize Igifaransa akageraho mubwira ngo "There is no school ahead, quiconque est plus riche que toi devait te mettre sur l'image en masse qui pignakotaganye. Je suis très fierté, on prend." Ese uri sérieux cyane ku buryo useka gake gashoboka? Byashoboka, ariko uhuye n'uyu musore wavukiye mu karere ka Musanze, ababyeyi be bakamwita Ndimurukundirize, akaba azwi mu myidagaduro yo mu Rwanda nka Pirate, iyo myitwarire yahinduka rwose. Si ugupirata. Pirate aza bwa mbere mu mujyi wa Kigali gushimisha abantu muri Gen-Z Comedy, yaraye azenguruka umujyi wa Kigali n'amaguru kugeza bukeye, ahita asobanukirwa neza ikimuzanye i Kigali. Ese Pirate yaje ati Kigali? Yamenye Kigali gute? Byamugendekeye bite kugira ngo yisange yageze ku gasongero k'inzozi ze mu gushimisha abantu hano mu Rwanda ndetse n'ab'imahanga bakemera? Uwitwa Rugaju Rigani yagiye i Musanze, ahasanga umusore ushimishije cyane, uganira, asetsa kandi atebya, maze nawe aramukunda. Amwitegereje aramwishimira, aravuga ati: "Nyamara mu by'ukuri uyu musore afite impano." Aramuganiriza, amubwira ko yitwa Ndimurukundo Elize. Rero Rigani akimara kumva Ndimurukundo Elize, yaje kumubwira yuko i Kigali hari umusore witwa Merci ukomeje gushimisha abatari bakeya, ukomeje kuzamura impano z'abakiri batoya. Nuko bo abamuhaye nimero ze, ati: "Uzahamagara iyi nimero ubundi igufashe." Uyu rero Ndimurukundo Elize yaje guhamagara Merci, maze Merci nawe amwitabana ubwuzu, aramubwira ati: "Uzaze i Kigali maze turebe koko niba ufite impano, ubundi utangire ushimishe abantu hano muri Gen-Z Comedy, dore yuko ibintu bimeze neza." Uyu Ndimurukundo Elize rero yaje guturuka i Musanze, yari afite itiki yonyine, yerekeza i Kigali. Araza i Kigali maze aza kubonana na Merci, ariko rero kubera ko yari buperforminge cyangwa se yari bwiyerekane ku wa kane, yaje ku wa gatatu, ntaho yari afite ho kurara. Yaraye azenguruka umujyi wa Kigali wose kugeza bumukereyeho. Rero bwamaze kumukeraho, ajya kugaragaza impano ye muri Gen-Z Comedy, ndetse ku nshuro ya mbere abantu baramwishimira, baravuga bati: "Iyi ni impano idasanzwe, uyu mwana ntabwo asanzwe." Kugeza n'aho yaje kugera ku gasongero k'inzozi ze. Uyu munsi niwe usoza muri Gen-Z Comedy, kandi abantu bamukunda batari bakeya. Uko waba wigira kose, uko waba waje wabaye sérieux kose ngo nushaka guseka, uyu musore agutera urwenya ugaseka ukamwenyura. Ariko yanyuze mu bigoye, dore ko na mama we rero akimara kwiga amashuri yisumbuye yamubwiye ati: "Mwana wanjye, umaze gukura, gira ujye gushakisha nk'abandi basore bose." Ahita rero amanuka i Kigali. Kuva kuri iyo nshuro yamanutse, uyu musore Ndimurukundo Elize, ariwe muzi nka Pirate, ntago yongeye gusubirayo. Akora ijoro n'amanywa kugira ngo ashimishe abamukurikira, dore yuko ikindi ari n'umuhanzi. Uyu Ndimurukundo Elize rero akomeza gushimira Rugaju Rigani wamuciriye amayira, agashimira Merci ndetse n'abafana be badahwema kumukurikira no kumushyigikira, dore yuko buriya mureba ari n'umusitari kandi aririmba n'indirimbo zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana. Ntabwo yikoze inzoga. Umusore ubona yuko wamaze kwiyegurira inzira y'agakiza, inzira nziza, ariko nanone ntibimubuze gushimisha abantu batari bakeya kandi bakabimukundira. Ubuzima rero yanyuzemo bugoye ndetse no gukakara no kubaho bigoye byaje kumuserurira amayira. Uyu munsi ni umusitari uzwi hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, abantu bishimira batari bakeya. Iyi nkuru rero natwe aricyo twayigiramo nk'uko twiyemeje kujya tubagezaho. Ese inkuru twumvise ni iki? Ni irihe somo yaduhereza cyangwa se ni irihe somo yadusigira? Uyu musore rero Pirate, ariwe Ndimurukundo Elize, yatwigisha. Inkuru rero y'uyu musore Ndimurukundo Elize, ariwe Pirate, isomo yadusigira ni uko ibigoye aba ari iby'akanya gato, kandi inzira igera ku byishimo igoye cyane, bisaba kwihangana, nk'uko rero nawe yihanganye agahura n'ibimugoye byinshi cyane, ariko agakomeza agakurikira inzozi ze. Natwe twakuramo isomo y'uko mu gihe ukurikiye inzozi zawe ugomba kwihanganira ibikugoye, ibikubabaza byose ukabyihanganira kugeza. ugeze ku nzozi zawe, dore yuko ikintu cyiza kugira ngo ukigereho mu by'ukuri uhura n'ibizazane, ibigeragezo ndetse n'ibigoye bitari bikeya. Hano rero uri ni kuri Magic Media Rwanda nk'ibisanzwe, aho twiyemeje kujya tugenda tukugezaho amakuru agiye atandukanye avugwa mu Rwanda ndetse no mu mahanga, by'umwihariko mu myidagaduro, ariko nanone izo nkuru twakubwiye tukagira isomo dukuramo cyangwa se isomo dusigarana. Reka rero ngushimire nkubwire ngo inkuru zacu n'ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.